Reka tubasuze kandi twongere tubifurize ibi byiza nshuti bakunzi ba BTN TV nkuko mumaze kubimenyera rero BTN TV tugira tugeza ibiganiro byinshi bitandukanye kuri uyu munsi cyangwa se kuri uyu mwanya ni kuwa gatanu tukaba tugiye kuganira ku mwihariko noneho muri iki gihe turi kwibuka ku nshuro ya 2026 Jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda mu mwaka w'1994 icyumweru cy'icyunamo cyararangiye twaragisoje ariko turi mu minsi ijana yo kwibuka kwibuka birakomeje nkuko insanganyamatsiko ibivuga ni ukwibuka twiyubaka hari abatutsi bagiye bicirwa mu bice bitandukanye by'igihugu ku matariki atandukanye kuri iyi tariki ntabwo dushobora kwibagirwa abatutsi biciwe iruhashya iruhashya ubu ni mu karere ka Huye mu majyepfo y'u Rwanda abatutsi baho bishwe muri kino gihe hari igihe nk'iki ngiki hari tariki nk'iyi ndetse bikomeza ku itariki ya 2025 niyo mpamvu muri uyu mwanya dufite ikiganiro kigaragaza gahunda yo kwibuka Jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda iruhashya iruhashya ntabwo byari byoroshye amateka ni maremare ariko ntabwo twavuga mu gihe kingana nk'isaha yose dufite ahubwo turagenda tureba bimwe mu bice by'ingenzi ariko turebe n'abarokotse Jenoside muri kano gace ka Ruhashya uburyo bakomeje kugenda biyubaka uburyo bishyize hamwe ndetse n'uburyo bakomeje gusenyera umugozi umwe mu kwibuka abazize Jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda by'umwihariko hano iruhashya reka rero munyemerere muri kino kiganiro mu kanya gato nakiri abatumirwa nge ndi serese nta yirusha amaboko ugiye kwageza iki kiganiro ndi kumwe na Jeff Niyonzima kubanga bw'ibyuma reka nakire abatumirwa ngiye guhera ku bayobozi ba groupe turi kumwe hano mere kuri perezida wayo mutangire mwibwira abadukurikiye tunabaha ikaze muri studio za BTN TV nakutwanganisha kandi abadukurikiye muri rusange kuri inshuro 2026 turi kwibuka Jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda tubaha ikaze murakoze cyenitwa Jean Pierre Kayiranga nkaba aryinyoboye umuryango wabacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe abatutsi bavuka hahoze ari muri komine Ruhashya umuryango ukaba witwa urumuri rwanze kuzima murakoze murakoze cyane tubaye ikaze reka duhe umwanya genda muri iki kiganiro cyacu ni na byiza yubahirijwe reka nitwa nitwa Uwiragiye Bibiane abananjye nungirije perezida Kayiranga kuyobora umuryango urumuri rwanze kuzima murakoze cyane kandi nanone tugenda twakira n'abandi batandukanye mu kanya gatundakira n'undi mutumirwa turi kumwe hano kugira ngo nawe aze kubibwira ndetse kugira ngo ababwire nawe uburyo yafite ingamba kimwe n'abandi muri rusange mu gukomeza kubaka umuryango nyarwanda by'umwihariko gukomeza abacitse ku icumu abarokotse Jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda ngira ngo namwe akubwira badukurikiye murakoze nitwa Uwiragiye Bibiane abandi umunyamuryango murumuri rwanze kuzima kandi nka nihanganisha abacitse ku icumu bakomere kuko turiho kugira ngo twuse ikifu cy'abacu murakoze cyane mu kanya gato rero turaza kwinjira no kiganiro nyizina tureba iteka by'umwihariko iruhashya uburyo bukana muri kariya gace ruhashya ni mine 20 yaragize cyari prefegitura ya Butare ubu rero akaba ari ruhashya rundi mu kare ka Rushya reka duhe perezida kugira ngo nawe mu kanya gatatu ubwire uburyo by'umwihariko kwibuka biri kubera mu ngo cyangwa se mu rugo kuri no 2026 byo bidasanzwe kubera icyorezo cya coronavirus cyangwa se cya COVID-19 giterwa n'agakoko ka coronavirus ntabwo byakunze kutwibuka mu buryo bwari busanzwe tujya ku nzibutso twunamira abacu dushyiraho indabyo tubaye icyubahiro bakwiriye ariko kandi ku mutima no kubazirikana turi mu ngo byo biri gukorwa ariko ku mwihariko iruhashya kuri ino tariki ubungira ngo mwari kuba muri mu nzira muri kwerekezayo kugira ngo abeho ijoro ry'icyunamo no ku munsi w'ijwibuka bikomeze ariko ntibiri bushoboke bitewe nyine n'iki cyorezo nkamwe mwabiteguye gute biri gukorwa gute murakoze cyane mbere na mbere ndabanza fate mu mugongo nihanganishe abacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe abatutsi muri iki gihugu by'umwihariko abavandimwe bo muri komine Ruhashya ahahoze ari komine Ruhashya kuko amatariki nk'aya ngaya iruhashya byari ibintu bibi cyane ubwicanyi bwari bwaratangiye bumaze iminsi iri butangiye ariko kuri iyi tariki ya 2024 nibwo hapfuye
hatangiye gupfa abantu benshi cyane by'umwihariko ku itariki ya 25 birushaho bibagahebuzo abantu benshi baricwa bari bahungiye ahari ku butegetsi kuri komine Ruhashya icyo gihe hicwa imbaga y'abatutsi benshi cyane bihagarikiwe n'ubutegetsi bwari buriho icyo gihe nkuko rero bikomojeho kuri iyi nshuro ntago twabashije kubikora nkuko twabikoraga ubu twabaga turi mu nzira turimo dufata urugendo twerekeza I Ruhashya tukaraje uryo kumunamira bacu tugacya tugafata umunsi wo kubibuka ariko kuri iyi nshuro kubera icyorezo cya COVID-19 ntago byakunze ariko hari icyo twakoze nk'abacitse ku icumu kugira ngo tubashe gukomeza twibuka abantu bacu cyane cyane ko tutanabibuka muri ibihe gusa ubundi duhora twibuka ntago turindira ukwezi kwa kane ariko muri ibihe byo mu rwego rw'igihugu hari ibyo dukora by'umwihariko ubu rero icyo twakoze ni uko dufite ahantu duhurira amagurupe za WhatsApp kuva icyunamo cyatangira ku itariki ya 7 ari ibiganiro tugira kuri izo gurupe tukagira umwe muri twe uza akadusangiza amateka ye ubuhamya bwe uko byagenze buri munsi haba hari umutumirwa kuri ubwo rubuga ruduhuza twese akatubwira inzira y'umusaraba yanyuze ibibazo yahuye nabyo kandi ubona bigenda bidufasha kuko hari abavandimwe benshi barushaho kumenyana agasanga na ya nzira aho yanyuze hari umuntu bahuye agasa yabivuga agahita mwibuka tibuye niwe twahuriye ahanaha ese burya ruwakana kadufitanye amasano ni ibintu birimo bigenda bidufasha cyane kandi ubona bizadufasha no mu gihe kiri imbere kuko ntago bizarangira aho ngaho ayo mateka turimo tugenda dusangira turateganya kuyakoramo igitabo cy'amateka yacu nk'abacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe abatutsi bavuka muri komine ya Ruhashya ubundi turagenda tuganira tureba ku mateka yabereye Ruhashya cyane cyane mu gihe Jenoside yakorwaga ni inzira itari yoroshye ubwo reka dusabe Vice President abunganire dukomeze mudusangiza abadukurikiye wenda batazi Ruhashya batazi ngo ese Ruhashya ubundi Jenoside yakorewe guhebukana hanyuma kwirokoka ntibyari byoroshye byagenze gute nubwo tutabona umwanya w'ubuhamya burambuye ariko muri make kugira ngo binatange ishusho ku badukurikiye Jenoside yakorewe abatutsi muri Ruhashya nyirizina urebye yatangiye mu matariki ya nyuma muri 2022 nibwo navuga ngo abatutsi bafashe inzira yo guhunga mbere yaho gato habanje kuba ubwicanyi bwatangiriye maraba za gikongoro abaturage babo batangira kugenda bahunga baza muri Ruhashya kuva ku itariki 7 kugeza kuri 22 abaturage b'i Ruhashya babanje gushyira hamwe bajya gukumira ibitero byajyaga biza ku nkengero za Ruhashya yatandukaniraga na maraba bakabihashya bakarwana abantu batarasobanukirwa neza umwanzi uwo ari we uwo bashaka kwica n'uwuhe aho rero sindi kubgabo yaje mu bice by'amajyepfo agatanga amabwiriza icyo gihe umwanzuro wahise ushyirwa mu bikorwa ibintu birasobanuka noneho kuva ku itariki ya 22 abantu ba gikongoro abatutsi ba maraba bose barahunga baza ku murenge I Ruhashya aho hari komine abandi bafata inzira bajya muri zari irubona abandi nabo bo mu bice bya rwaniro bose na za gashoba bajya aho bita isonga muri icyo gihe abaturage bari bizeye ko bafite umutekano nibagira ku buyobozi ariko ntago byabahiriye kuko icyo gihe ndabyibuka abaturage bari bakivangavanze batarasobanukirwa n'induhigwa n'undi iki abantu bahunga mu gihiriri muri icyo gihiriri rero cyo kugenda bahunga abandi baca inyuma basobanura bato bashaka n'umututsi umuhuta agasubirayo noneho bamaze kuvanguka neza bafata umwanya baratangira baratwika imisozi yose baratwika abandi bamaze kwegeranya ku murenge hanyuma umunsi nyirizina itariki ya 25 baratangira barica bakoresheje
ubwicanyi burenze indenga kamere kuko muri iyo minsi abantu bari bamaze kwitegura bafite ibikoresho byose ikoresho gakondo imihoro nta mpungano y'umwanzi amacumu miheto abaturage bose bambaye ibirere abahutu bose bari bambaye ibirere ku buryo bari bafitanye sinye bahuriraho ntihagira uwibeshya cyo gihe rero ndabyibuka ku murenge wa Ruhashya bica abatutsi barabica mu buryo bikomeye amagrenade ababashije kugenda birukanka abandi babategera hafi hose mu nkengero babica ku buryo itariki ya 25 ni itariki ikomeye muri Ruhashya tudashobora kwibagirwa niho ababyeyi bacu bapfuye mu buryo bubabaje niho babakoreye yicarubozo mu buryo ukomeye ari nayo mpamvu itariki 24 uyu munsi ni umunsi ukomeye cyane twahariye abatutsi bacu bishwe muri Ruhashya kuko niho tujya kubibuka tukabashyira urumuri ku rwego rw'igihugu nyakubahwa Perezida wa Repubulika aducanira urumuri rw'icyizere turarutwara tukarujyana Ruhashya ninjoro tukarucana n'ubu twaruzanye turaza kurubacanira kuko twararokotse kugira ngo tuzakomeze twibuke indangagaciro zabo tujyayo tukababwira ibyo twagezeho tukabishimira ko twabazaniye indabo izo ndangagaciro zabo zose nizo zitujyana kuri 24 buri muntu akabifata nk'inshingano akabifata nko kuba yararokotse afite inshingano ikomeye yo kubyubahiriza kuri 25 rero nyuma bwarakeye noneho byabizantera hamwe zose za Ruhashya zifatanyije na Maraba na Gikongoro zirakomeza zijya kwica muri zari rubona nkuko nabibabwiye abatutsi bakomeje bahunga umugenda bajya muri zari rubona hari umusozi bitaga mo rubona wari warahungiye abatutsi benshi cyane ku buryo kugira ngo babice barinze kwifashisha abajandarume bavuye i Nyanza bajyeho barabarasa umanutse bakamutema uzaha bakamurasa izari rubona yaguyemo abatutsi benshi ba Ruhashya igwamo abatutsi benshi ba Maraba ba Gikongoro abo bose rero uyu munsi tuba tubibuka urwibutso rwa Ruhashya rushyinguyemo abatutsi bagera mu 45,000 bari bagize komine yose ya Ruhashya harimo n'abavuye ku Gikongoro n'abavuye Maraba urakoze muri Ruhashya hari izindi nzibutso hari izari rubona hari urwibutso rwa Isonga zari songa hari n'urwibutso rwa Gatovu na Rwaniro abo bantu rero bose bari bakuye bamukitwa gakomene Ruhashya nakoze cyane ndumva hari inzibutso nyinshi n'amateka y'imisha atandukanye tujye kujya kwa Eugene mu kanya gatorimwe tujye kureba by'umwihariko ku rwibutso rwa Gako rwa Gatovu sore n'urwibutso rwa Gatovu hanyuma ariko na Perezida ugaraza kuhita agenda kunganira tubwire uburyo muri no minsi turi kwikinyoje turi kwibuka ku 26 Jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda ese mwabonye umwanya wenda uburyo bwo kwita ku rwinzibutso mu gihe twari tutarinjiye muri coronavirus ari kuhagirira isuku kwasukura kugira ngo abacu baruhukiye akunoze kuba heza no gukomeza guhabwa agaciro nyuma yaho eje namara kutubwira Perezida nawe yamaze kutubwira ubwo turaza kugarukana none tureba muri rusange noneho iyi groupe urumuri rwanze kuzima hikorera mu gihugu ndetse niba mu Kigali gusa niba muri kumwe n'abari huye niba ari abari Ruhashya gusa ndetse mbere ko tuza kugira no kubutumwa mu bagenera tuze no kugaruka kuri rwa rumuri rwanze kuzima mu narudicanire ku mugaragaro ni uburyo bwo kugira ngo badukurikiye cyane cyane abari Ruhashya no hirya no hino mu gihugu babone ko reka tuvuge ngo twatangiye kwibuka nta bundi buryo byakorwa muri mungo mwibukire mu ngo zanyu niko bimeze Eugene watubwira ku bijyanye n'ubwibutso ari Gatovu ndetse n'andi muri rusange nk'umunyamuryango w'urumuri rwanze kuzima Celeste urakoze mpereye ku mateka y'Gatovu kugira ngo nze kugenda fata umwanya mbasobanura neza uko Jenoside Gatovu yateguwe ni ukuvuga ngo bitangira byatangiye ubundi urebye ni ibintu byari byarateguwe kuko abazicwa bari barateguwe banabizi neza kubera ko nk'abantu bateguye Jenoside ndabyibuka bijya gutangira hari uwari konsiye wa Gatovu bitaga Rwamanywa yajya agafatanya n'abaturage b'Igatovu bakanyura ahantu bita ikigoma barwanya abantu bavaga Maraba
abantu bavaga maraba babaga ni ibitero byabaga bije biturutse maraba kuko hari abantu bari barahungiye igatuvu muri centrale hari umusaza bitaga gakuba uwo musaza ni umuntu wafashaga abantu ku buryo tutiyumvishaga ko no muri kirya gihe cya Jenoside bari gutinyuka kumwica kuko we yajyaga afara akavuga ati ntarobanuye n'umubyeyi wabyaraga akavuga wese akamirwe mu kagari ka Gatovu kose byatangiye gutyo igihe sindi kubwa abataratanga amabwiriza bakazajya bajya kurwanya bimaraba birangiye ku itariki 24 ku itariki 24 ndumva niho konseri rwa manywa yagiye ku murenge agiye gutanga ihumure kwa Rudakubana wari burugumestri agezeyo yarari kumwe n'umuhungu wo kwa Mikayire ubwo ntago baye baragiye barabakubita naho bahise babicira uwo munsi ariko ubwo ibitero by'imaraba byese bibona icyuho cyo kugira ngo bihite bibona ko bitera Gatovu kuko ari wa mukonsiye wa koranyaga abaturage bakajya kurwanya ibitero bya maraba yaramaze gupfa ubwo kuri munsi nko mu masaha 4 ibitero byari byobowe n'uwo bita Rugamba harimo n'uwo bita Hayirwemeyi hariho n'uwo bita Gadolfo bavuga ngo nirurangiza niryo zina bari baramuhimbye ni nk'akabyiniriro ko kwicanya bari baramuhimbye rurangiza ubwo n'uwo bateye muri centrale hari harimo abantu kuko urwibutso rwa Gatovu kuri ubu rushyinguyemo abantu 1964 abantu baratema araba abafite amafuni hari impiri z'abaga zifite ziteme imisumari bose barabica ubwo icyo gihe barangije kwica aho kuri centrale Gatovu bahise bakomeza hepfo aho bitaga kwa konsiye rwa manywa basanga abana be bahunze ku itariki irendaza kwihuta kubera ko dufite igihe gitoya ku itariki eshatu ku itariki mu matariki ebyiri z'ukwa gatanu niho hari abantu bari bavuye muri za ariko bari babwiye ko bagomba gutambika bakajya Butare bakaba ariho babicira n'amasasu bamwe bageze ku aho bita kuri atoriye bageze kuri atoriye basanga buri gitero cyaje gutwara ababa kugira ngo kijye kubica ibi bitero byari biyobowe nabo n'uwo bita Rugamba bifata abanyagatovu bamwe bari bari ku rukubiro ndabyibuka harimo tante bita tukunda kumwita mama ngabo ubundi bamwita Bernadette we yase ahungira ishyanda ku itariki eshatu z'ukwezi kwa gatanu niho abo bari bahunze bagaruka igatovu babiciye ku rwobo rwahoze ari konsiye rwa manywa ubwo niho byarangiye nyine birangira inkotanyi ziza ziraturokora gusa nk'ikintu nka twabacitse ku icumu tuba twifuza nuko twumva tugomba gukora ibishoboka byose nk'umuryango urumuri tubamo duharanira kubaho kandi tukumva yuko ibyabaye harimo urubyiruko harimo abantu bakuru twumva ko ibyabaye tugomba guharanira ko bitazongera ukundi kandi tujya tunavuga mwarimu tubaje ngo ku by'inzibutso uburyo twasukuye inzibutso muri bino bihe nubwo bitoroshye ibyo byarakozwe kandi n'abacitse ku icumu muri rusange turakomeye twariyubatse kandi tuzakomeza kugira ngo turebe ko n'abagize uruhare kugira ngo tube turiho ubu ngubu arizo nkotanyi nabo tubereke ko tugomba gutera ikirenge mu cyabo murakoze murakoze cyane Eugene reka mukanya gato tujye kwa Jean Pierre wenda muramunganira ku bijyanye tubwiye ku izindi nzibutso byavuzwe fasha ni ukureba ese muri iyi gahunda turi kwibuka ku 26 Jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda by'umwihariko iruhashya aho turimo tureba ku matariki nk'aya ngayo yakorewe icyo gihe
habaho no gushimira ingabo za RPF inkotanyi zari ingabo za RPF inkotanyi ingabo z'igihugu nkuko je nabivuze anagimbaze Jean Pierre byaravuze ariko muhitire mu natumwe byino no mwahise mukiraho ino groupe nk'abarokoke muri kare gace y'urumuri rwanze kuzi ubwo murayisobanura binabaye byiza mbere ko natangira no gusobanura urumuri rutazima n'abadukurikiye twite twifatanya n'abari iruhashya mu kwibuka munadufashe no kurucana no nk'urumuri rutazima koko okay Celeste urakoze koko rero mbunganiye ndasa n'utangire imbere mu gakeya ubundi komine ruhashya yari igizwe na sigiteri zigera ku 10 ku 10 rero nkuko na Bibiliya yabivuze ntago genocide ahise itangira kukanya indege ya Habyarimana kimara guhanuka habanjeho kubanza gushyira hamwe tukayaturwanya ibitero byaturukaga gikongoro na maraba ubwo byaturukaga gikongoro byakumirwaga n'abavaga muri sigitere shanu busheshishe cyerwaniro kibika na gashoba noneho igihande nakwita icy'amajyepfo ya ruhashya hakundaga kujya cyane abaturukaga mu makomine ya Rugogwe ruhashya Gatovu mara nazaji kiramuka uko rero twa harimo nk'ibice biri muri ruhashya igende ku imitere ya komine ni nako duhunga byagenze duhunga nabwo ku itariki ya 22 ubwo igitero cyari giturutse igikongoro kiri nk'abajandarume benshi bashyigikiwe n'uwari burugumestri wabo witwa Gasharire ikindi bafiteje n'icyaturutse maraba cyari gishyigikiwe na burugumestri wabo witwaga Habineza Jean Marie Vianney aho ku gikongoro harimo n'umugabo wari umumajoro cyangwa se koloneli simbyibuka witwaga Simba Louise nawe yari mu bari bafatikanije n'intera hamwe kuza kudutera bihuza n'uko na burugumestri wa ruhashya yari amazi iminsi biravuye mu nama na Ibutare na wari perezida sindikoga wa Theodori babwiye ko umugambi ari umwe ari ugutsemba abatutsi nawe icyo gihe yari yamaze kwambura imbunda no kuvana abapolisi bajyaga kuri ibyo kubirindiro gutangira interahamwe zateraga ubwo rero cyabayeho nuko ku itariki ya 22 twarushijwe imbaraga duhunga muri ibyo bice bibiri za site navuze za mbere zari mu mazo majyaruguru zicinzira inyura hano bitaru gashoba rubaba bagakomeza rusatire ko bagane Burundi cya gice cy'amajyepfo ya ruhashya cyo gifata inzira yakomezaga rubona bakomeza inzira kugana Burundi ariko siko byagenze burya navuga ko no gutangira bitinze biri mu byatumye iruhashya abantu benshi bapfa bikomeye cyane kuko naho twari dufite duhungira twageraga za mugusa za muyaga zacu ugasanga bo bamaze kumara babo bakadutangira ni nako byagenze baradutangiye cyagice cyo mu majyepfo gita kisubira inyuma kiza muri zari rubona ari bamwe baje kuza muri ruhashya kuri komine aribo Bibiane yavuze biciye kuri komine abandi bajya Gatovu aribo Eugene yaravuze biciye ku muri santrali ya Gatovu noneho twebwe cyagice cyari cy'amajyaruguru twaragarutse tuza mu bwatsi bwa zari songa ariko ngo mbere ko tugera isonga hari igice kimwe cyari cyasigaye ku musozi witwa rubaba ahantu hitegeye ureba rwaniro n'abavugizi za gikongoro bavuga bati turirwana hangaha hari amabuye babasha gufata amabuye ariko bukeye cya gitero kive gikongoro kiraza kirabatera kirabarabarasa barabica nubashije kuharokoka akagwa mu baturage bamwitigwe bafite amaheri n'ama ibikoresho byose bigakondo ababashije kuroko kwadusanze isonga naho tuhaba mu buzima butoroshye ntago nabuvuga mu muri iki gihe dufite n'igito cyane gusa ariko muri make twamaze icyumweru ariko nabwo buri munsi duhora duterwa tukaba twari kumwe n'umugabo witwa Sinzi Tarsis aradufasha cyane mu kutworganiza twirwanaho icyumweru cyose icyo gihe kugeza ubwo basigaye bavuga ati menye inkotanyi zarageze muri zarisonga biravugwa kuri radio RTM biravugwa yuko isonga hashobora kuba harimo inkotanyi muri za risonga bakaramforo ngo baze bazirwanya baramaze icyumweru cyose baturwanya kwa batuvana aho turi
ubwo cyakurikiyeho kuwa kane haje indege iza muri za risonga aho twari turi irazenguruka ntiyarashe ariko yarazengurutse hejuru yacu rwose hafi ariko mu by'ukuri igira ngo urebe se abantu ni bantu ki turasa ntibahunge bakaza badusanga bafite ibihe bikoresho cyangwa senda harimo bafite izihe mbaraga n'icyo ndege yari igamije ubwo haki bwacyaza igitero simusiga cyari kirimo abajandarume baturasaga baturutse haruguru ndabyibuka n'undi murongo munini abaturage benshi cyane baduturukaga mu mbavu ariko nabo barimo abafite imbunda baraturasa baradutera zirabita za anti-tank ukabona yikubise nko mu kivunge cy'abantu nk'icumi barahasize ubuzima ubwo icyaje gukurikira nuko twahunze tugane Burundi niyo nzira badusigiye ariko siko bose bamwe baragarutse nabo abandi bagana Burundi bakagenda banatatana nibuka ko harimo igice cyabashije kugira Burundi cyo gihe cy'abantu 18 bari kumwe na sinzi ariko igicyo se nicyo nagiyemo gisa ntago nabashije kugira Burundi twatandukaniye hano twandaga duhura na mariyeri baduca nk'ibice badutatanya ugasanga bamwe bafashe inzira umwe azamutse abandi bazamutse ahangaha tuza gutatana genda zenguruka za mugusa muyaga ndora shyanda biranyangatse na ruhashya ariho naje kurokokera genocide nari ndi ruhashya icyo gihe mu by'ukuri uko gutangira iwacu bitinze dusanga kandi tugoswe naho guhongera biri mu byatugizeho ibibazo bikomeye cyane kuko kugeza ubu munsi iruhashya nta muntu mukuru wabashije kunyura muri iyo nzira ngo abashe kurokoka harokotse abantu bakiri batoya nk'ubuzima nanyuzemo umbwiye ngo ubunyuzemo iki gihe ngo ndabasha kurokoka nakwitanga bakanyica niyo mpamvu rero n'abari bakuri icyo gihe batabashije kurokoka kurezita kuri ubwo buzima bitwari tuyemo icyo gihe bakitanga bakabica abantu bakuru ushobora gusanga bararokotse iruhashya n'utaruri iruhashya rura handi butwe turi mu bantu bakuru barokotse iruhashya harokotse abantu bari mu myaka kuva itarenga 2023 gutyo nibo bakuru baharu babashije kurokoka ikindi kandi nubwo batangiye nyuma ariko bahise babishyiramo imbaraga zikomeye cyane cyane bako babagana bahagarikwe na gikongoro na maraba zari zaramaze ababo batangiye kare buri munsi bahoraga baza bituma nta n'umuntu utinyuka guhisha umuntu iruhashya buri iruhashya nta muntu utwumurinzi w'igihango tugira bitewe n'uko kugira ngo ubone umuntu wakoze uburyo wavuga ngo ni umwihariko bwo guhisha abatutsi arabahisha nk'uko ahandi tujya tubyumva ahisha abantu 20 ingaha akabahisha kandi ntagire n'ahandi hantu uburyo yiyanduzamo ukuntu iruhashya na n'ubu ntawe urabasha kuhaboneka babaga bafite ubwoba bw'iyo maraba ni iki ni ukuvuga ngo batangiye muri kota bashyira mu bikorwa ubwo rero ntago nabasha kuvuga inzira yose uko yagenze ariko icyo navuga ni uko kuri uyu munsi twariyubatse nyuma ya Jenoside twariyubatse nk'abacitse ku icumu bari bakiri bato bafite icyo kibazo cy'uko bose twari bato tutanaziranye ntabwo twari tuzena bikubwiye ko twari bato bari barakotse mu usanga ari abana imyaka 5 buri wese akajya ikibungu buri cyangwa guri igitarama akigunga yo aziko ari wenyine atazi ko n'undi muntu uriho tuza kubireba rero turavuga tuti turazimye twararokotse ariko sinzi aho Bibiana aba sinzi aho Eugene aba kandi nari muzi hari no kwa kanaka numva ngo hari umwana wabo warokotse ariko nkumva si abaho abahehe ko ntajya mu twaje kwibuka iruhashya nuko rero twaje gutekereza turavuga tuti reka twe kuzima dukora urumuri tuba urumuri iryo zina twarisemo turikunze kuko burya urumuri ni ikintu dukunda cyane reba ntawe ukuntu hasa neza nuko rero hari aya matara hari urumuri ruzimye twese twagurirana aya meza twayagenda tuyagonga ariko iyo ucanye itara gake ubasha kubona ahantu hose hakeye ukabasha kubona inzira ugomba kunyuramo ubona icyerekezo ubona aho ugomba guca mu gihe yari mu mwijima nta nzira ugira ubasha kubona unyuramo uca ubonye hose ugenda ugwa utsitara ugira gute nuko twahisemo izina ryitwa urumuri twongeraho rwanze kuzima kuko twarebye dusanga twari tugiye gusa naho tuzimya ariko twati ntago dukwiye kuzima abacu ntibakwiye kuzima twararokotse
muri make niryo niyo na yo nsobanura izina rya turutse ry'urumuri rwanze kuzima rero mbere yuko wenda mvuga ibikorwa by'urumuri kuri iyi tariki twavuga twagiye iruhashya twagiye gucana urumuri kunamira abacu bashyinguye bagera ku 45,000 urwibutso rwa ruri kuri komini bashya rushyinguyemo 45 ururi mu yindi segiteri yitwa rwaniro harimo naho 20,000 ntabwo niyo kimare neza aho isonga arimo 1000 naho gera hafi 43 nabingahe irubona harimo ibindi bintu nuvuga ngo kare agacubwa ko karimo ubaze abantu bashyinguye bagera nko ku 1000 hafi bikaba kabijana nibeshi cyane kandi bishwe kuva hagati ayo mata muri bibi cyane cyane bishini bwo bishwe nubwo na nyuma bagumaga bicwa kandi ubwo simvuga urupfu rwabo uko bishwe nabi nk'ahandi hose mu gihugu gushinyagurirwa gufatwa ku ngufu bakarangiza bakandi bakanicwa ibintu bibi cyane bya utabona uko usobanura nubwicanye ndega nkamere bwahabaye ntago nabona uko mbasobanura ubwo rero muri kano kanya ngarutse kuri uyu munsi nyirizina kabuga twagiye iruhashya twagiye kunamira abacu twitwaje indabo twitwaje urumuri duhora tubibuka ariko uyu munsi twashyiragaho umwihariko tukenda tukabibuka tugakora uruziga aho bashyinguye tugacana urumuri ntago twabashije kubikora uyu munsi kubera ingamba za leta zo kurwanya icyorezo cya COVID-19 ibintu byumvikana ariko mu mutima twabikoze buri wese aho ari yabikoze niyo mpamvu natwe aho turi muri aka kanya twagira ngo dukore icyo kimenyetso nkuko usanzwe tubikora kuko turi hano muri studio ya BTN ariko mu by'ukuri twe turibona aho twaga turi ku rwibutso muri aka kanya niyo mpamvu rero numva nagira ngo tubanze dukore igikorwa twadusanzwe dukora cyo gucana urumuri iyo twaga twagiye kwibuka abacu iruhashya ndabizi n'abari iruhashya nabo turifatanije nabo uyu munsi bari ku rwibutso barusuye bamaze n'iminsi bahakora n'isuku twe nibyo dukundiye kubajya kubera ingamba ariko turi kumwe turavugana umunsi ku munsi harasukuye hameze neza bamwe baranahari ubu ngubu n'abari na Kigali ku mutima niho turi nagira ngo kamaka kanya niba byamo bitwemereye ubwo twifatanye bamenye ko ari urumuri rutazima urumuri rwanze kuzima groupe ihari kandi ubwo bari ruhashya n'abandi bose mu gihugu twifatanije kwibuka abatutsi bishwe muri Jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda mu gace ka Ruhashya cyangwa se cyari komine Ruhashya ariko ubwo n'andi bose mu gihugu ntabwo twagiregeze birumvikana ko twafashe umwihariko kuri no tariki ya murakoze ngo twacana none nyuma nkabana kuza mbabwira ibikorwa by'urumuri ubwo bien yadufasha nga bivuze iruhashya ratubabaje pe habaye ubwicanyi ndenga kamire n'ahantu hari imiryango myinshi yazimye uru rumuri rero dushaka gucana turarumurikira abantu batutsi bose bazize Jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 bavukaga muri ruhashya duhagarariye n'iyo miryango yose yazimye iyo mpamvu abanyamuryango bose b'urumuri baradukurikiye nkuko uyu munsi twabibabwiye twabizirikana tugiye gufatanya nabo gucana urwo rumuri rw'icyizere kugira ngo turumurike nkuko twabikoraga ze uru rumuri kwa rumurikaga ninjoro twakoraga uruziga aho ababyeyi bacu inshuti abaturanyi abarimo batwigishije urungano tukarumurikira tukababwira ko tugihari tugitwaje tukarumurikira abana nkuko Kayiranga bivuze bari bafite imyaka 5 tukabereka inshingano bagifite zo gukomeza kwibuka ku
kwibuka kugira ngo ntibizongere kubaho ibyo babonye. Ndakoze cyane no rero rutanga ikizere rugaragaza ko ntabwo dushobora kwibagirwa bibaho uretse n'abiruhashya kumwihariko bazize Jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda n'abandi batutsi mu gihugu bishwe mu gihumbi kimwe 1994 igihe Jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda. Reka rero tugaruke kumwihariko w'iruhashya wa groupe urumuri rwanze kuzima. Ubu twizera ko mwe muri ku rwibutso cyangwa se abari mu ngo kwibuka ni mu ngo iruhashya hano muri studio za BTN birumvikana turi kumwe na groupe ibahagarariye muhango wo kwibuka bigaragara kuretse ku mutima uretse groupe ya WhatsApp bavuze mwa iriho utangiraho ubuhamya kwandika amateka n'ibindi ariko gahunda yo kwibuka yo ikomeje. Turaza kugeza mu kanya gato ku isasatsi ariko mu gahunda irakomeza yo kwibuka ndetse no ku munsi w'ejo ariko no kwibuka no bigomba guhoraho ariko kuri umwihariko. Ubwo rero twasubira kwa Jean Pierre ya nyuma tukagenda mugera n'icyo musaba barokotse Jenoside nkuyemo ibintu bibiri by'ingenzi byose ni by'ingenzi byavuzwe ariko bibiri bikomeye ku mateka y'iruhashya numvise nuko icyambere byari bigwiye kurokoka tugenda dusura inzibutso zitandukanye hari nigeze kujyana hariya ikarongi mu bisesero baduha urugero hari umusozi wazamukaga bataratubwira buriya sinzira mwarasuye rura rwibutso abahazi murabizi ukazamuka wagira hejuru rimwe kumvura naniwe ukavuga ngo mureke nduhuke ntumenye ko hejuru mutaragiraga hejuru byo ngo mpfe kurenga kari agasozi ntabwo ashoboraga kurokoka bakakubwira ngo nayo haba muri kiragiye rero menya ko ubwo ari kwicwa ntabwo ari kurenga hano. So ni inzira ikomeye ni inzira itoroshye urumva ko byasabaga n'izindi imbaraga Imana birumvikana kugira ngo itabarigire abarokoka ariko urumva ko nk'umunsi umwe kumwe ko nta muntu ukuze wapfuye kurokoka uretse Imana yonyine yakoze ibitangaza bitewe n'uko bitari byoroshye ikintu gikomeye kindi numvise n'uko bitari binoroshye kuba nta murinzi w'igihango uhari biragaragara ko nakaga navuga kwikubye inshuro nyinshi ntibyoroshye rero reka abarokotse turibuka twiyubaka muragira icyo basaba kugira ngo kuko niba arashoboye kurokoka muri inzira itoroshye kugira ngo twiyubake hari n'icyo umuntu asabwa biragoye hari umutima ubabarira hari ukunga ubumwe hari ukumva ko bitazongera nta nubwo bizongera ukundi reka mpere kuri Jean Pierre. Ok murakoze nk'uko nabikomojeho mvuga ku rumuri navuze icyaduhuje kugira ngo twegerane tumenyane urumuri mu by'ukuri twatangiye tubanza kwishyira hamwe turamenyana tumaze kumenyana tubasha kumenya mu by'ukuri ibibazo dufite twari twatatanye kumva umwana avuga ati giye ikintu kimbabaze narakuze ndiga nkabona umuhanga ariko nkabona yari kabirete mbuze ku munsi wa diplome no munsi nabaye cyane kuko nabuze umubyeyi nakwika diplome yanjye undi akavuga ati maze kubyara gatatu ariko ntago ndahembwa nk'abandi babyeyi nk'uko nabonaga mu muryango ubwo urumva ko muri make nyuma yo kumenyana hariho gahunda yo kubanza kugira ngo tubanze dukire ibikomere twari dufite bitandukanye ibyo rero twarabikoze mu buryo bwa sosiyare dushyiraho ikigega cya sosiyare ubwo muri hangana mbanze mpere kuri ibyo ngo mbanze mvuga amateka y'urumuri icyo kigega cya sosiyare kimaze kujyaho tukajya dufashanya tukareba ahantu hababaje bya bikomere b'abanyamuryango batubwiraga bahuye nabyo tubanze turebe uburyo twafatanya kubyomora niba ari umubyeyi wabyaye ubwo icyo twakoraga nanuko aya turacyabikora turamuhemba akabona umuryango akishima neza ukubona ko agari ikintu kitwa umuntu ati kuva naba n'ubwa mbere bimbayeho numvaga bitambaho niba ari umuntu wagize ubukwe tukaba tugomba kumuba hafi tukamutwerera kandi n'ubukwe tukabutaha nk'urumuri rwanze kuzima tukaba duhari turi benshi ugasanga sari ruzuye kuri kote rwose ugasanga bakaba bavuga ati umuntu afite umuryango munini cyane kandi ari twegeranye umuryango w'urumuri twagiye duhari
uwagize ibyago tukamutabara. Rero ntago byarangiriye aho ngaho, hakurikiyeho kubagira inama, kugirana inama kugira ngo tubashe kwiyubaka, tubashe gutera imbere, ari nayo message nyine ndibuhe n'abacitse ku icumu badukurikiye, by'umwihariko abari Ruhashya ndetse n'ahandi hatandukanye. Inama twabanje kujya tugirana mbere na mbere, twasabwaga kugira ngo mbere na mbere twirinde harimo ibintu byinshi cyane. Hari ukwirinda ingeso mbi, ubusinzi, ibiyobyabwenge muri rusange, mbese ibintu byose muri rusange byatwambura ubuzima, kandi twararokotse dufite abantu benshi duhagarariye. Twumva ko ikintu cya mbere tugomba kugira intego ari ukwirinda izo ngeso mbi zose zatwambura ubuzima, twararokotse. None cya kabiri, twari gushishikariza abanyamuryango gukora ariko atari gukora nka kumwe kwa wa mutegetsi wari perezida wavuze ngo abantu bakora, ariko avuga kwica, ntabwo ari cyo twavugaga. Gukora, gushishikarira umuri ikintu cyose cyo kwiyubaka, cyagufasha kwiyubaka. Niba uri mu ishuri, icyo wasabwaga na n'ubu kandi icyo tukimusaba ni ukwiga neza, kwiga ufite icyo ugamije. Niba uri mu kazi, uko kameze kose, kaba kabi kaba kazi keza, uri munyamuryango tumugira inama yo kugakora neza n'imbaraga zawe zose, kuko niyo mahirwe ufite yonyine yabasha kukugeza kukisumbuyeho. Kugakora neza niyo mahirwe ufite yagufasha kubona promotion, yagufasha kubona akazi kandi keza wifuza handi. Ubwo rero nabacitse ku icumu muri rusange, bari iwacu Ruhashya, bari na Kigali, kuko nk'uko nabivuze mbere, ntago urumuri twese turi Kigali, aho umuntu yari yararokoke yari niho nanubakiri, ariko turi umwe twese, dufite ibyo tuvugana kandi tukavuga imvugo imwe, tukumvikana, tugashyira hamwe, ibyo tubasabye bakabyubahiriza. Ndabashima cyane, ndetse n'abagenzi bacu basigaye Ruhashya, abari iyo ngiyo nubwo baba batabasha kugera ku rubuga rwa WhatsApp, ariko turakomunikana, turavugana muri kano kanya. Icyo nababwira ni ukubabwira ati mukomere, ni ukubihanganisha ku byatubayeho, kuko ibyatubayeho Ruhashya ntabwo umuntu yava kano kanya nagahoma munwa birenze ubwenge bwacu. Bakomere, bihangane. Ntago twabashije kuza Ruhashya nk'uko byari bisanzwe kubera ingamba za leta zo guhashya iki cyorezo cya COVID-19. Ni ibintu byumvikana, ariko bakomere, turi kumwe ku mutima, kandi barabizi, duhora tuvugana n'ubusanzwe nabo. Nkababwira nti birinde izo ngeso mbi, birinde ubusinzi, baharanire kuba inyangamugayo mu byo bakora byose, kandi umurimo bawuriho bawerekezeho imbaraga zabo zose. Niba ari umuhinzi, niba ari umworozi, icyakora aharanire kugikora neza, agamije kugira ngo akomeze yubake ejo hazaza he. Ndumva ari ubwo butumwa nabaha, abasaba yuko bakomeze bakihangana muri ibihe turimo. Murakoze cyane. Turagenda dusatira umusozo w'ikiganiro cyacu. Turi kwibuka abazize Jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda i Ruhashya. Ni cyahoze ari komine Ruhashya, buri mu karere ka Huye mu majyepfo y'u Rwanda. Iyi ni BTN TV. Reka tujye kwa Bibiane, ni vice perezida w'urumuri rwanze kuzima. Minota muto namwe mutanga ubutumwa, hanyuma tuze kwa Eugene dusoza. Murakoze cyane. Ubutumwa naha abanyamuryango b'urumuri ni ukurukomeraho rugakomeza rukamurika, ntihazigire haboneka umwijima. Kugira ngo rukomeze rumurike, rurasaba ingufu. Nk'uko perezida yabivuze, hari ibikorwa byinshi twagiye dukora kugira ngo bifashe abantu gukira ibikomere, cyane cyane ibyo bya sosiyali. Uburyo twakoresheje kugira ngo tubigereho, abantu babashije kurokoka hariya, nk'uko yababwiye, bari urubyiruko. Abenshi bari bafite imyaka 5, mu bari bakuru nanjye ndimo nari mfite imyaka 19. Twagerageje rero guca bugufi, duhura na rwa rubyiruko kugira ngo duhuze gahunda, tugire icyerekezo kimwe. Baratwumviye,
babaye abana beza dufata intego imwe dufata icyerekezo kimwe muri ibyo rero twariyubatse ndetse tuniyubaka no mu buryo bw'kwiteza imbere twakoze ibibina duhu umuryango urebye urimo abantu bagera hafi ijana harimo abari mu gihugu hari n'abari mu bihugu byo hanze muri Amerika mu Bubiligi bose turi kumwe muri uwo muryango ibyo bibina twabishyizemo kategori navuga ebyiri buri muntu bitewe nuko yishoboye kibina kimwe kitwa urunana buri muntu akajya hashoboye ikindi nacyo kikajya kikitwa imena naho umuntu akajyamo wenda perezida araza kunyunganira ambwire umutungo muri rusange mu kigiye uko bihagaze ariko nta hantu umuntu abuguzamo minerivare y'umwana aguzamo amafaranga y'agashinga akayishyura turacyafite indi nzira ndende yo gukora umushinga ukomeye ku buryo n'abana dufite muri wa muryango bashobora kuzagenda babonamo akazi mu gihe kiri imbere ibyo byose rero iyo tugiye kwibuka iyo hageze igihe cy'ubushobozi ntabwo tumubura kose twikoraho tukareba no muri cyakigega gahunda yacu ikagenda neza umuryango w'urumururo twarawubatse inzego z'ubuyobozi z'akarere ziratuzi z'umurenge tubaha inkunga ku rugero rwacu ifatika nabo bakaduha inkunga ku rugero rwabo bifatika ubu intego nyamukuru turiho dukora mu kubaka no kwandika ibitabo bivuga amateka yacu ya ruhashya nkuko ababwiye twarabitangiye tumaze abantu 18 15 bamaze kwandika ubuhamya muri iyi minsi ijana tuzarangiza twese tumaze gushyiramo amateka yacu tuyabumbe tuyashyire hamwe nabo n'undi mutungo wacu uzajya hamwe n'indi mitungo dufite umutungo muri iki gihugu usanga benshi umuntu avuga umutungo w'ubutaka ibyangombwa irangamuntu haha n'umuntu abika ibintu bikomeye ayo mateka yacu natwe turashaka kuyabika murakoze rekoze cyane Bibian reka twerekeze kwa Eugene ubwo dusoza perezaza kukungana nk'uko bivuze gatoya reka tubaze tujye kwa Eugene nawe ugira ubutumwa tanga butoya hanyuma tuzatira umusozo Celestin urakoze cyane kwibuka abacitse ku icumu ubundi bidutera gukomera kuko twebwe ubwacu iyo twibutse nk'uko Bibian yarabivuze gusigasira amateka yacu yaba ubwo buhamya hari na filimi documentaire nakoze nzayibagezaho yenda umwaka utaha ntabwo nabashije uburyo nabona nyibagezaho bidufasha kumva twe muri twebwe dukomeye sindi busubire mu byo bagenzi banjye bavuze ariko nk'abacitse ku icumu bigatovu hari urwibutso dufite rwahe gatovu rushyinguyemo abantu bagera ku 1964 ariko nk'abacitse ku icumu bafite impungenge ko urwo rwibutso ntabwo rusakaye kuko ejo ushobora gusanga amazi yaragiye kuko urebye ku makaro ubona amazi yaratangiye kugenda yinjiramo ko hatabaye igikorwa kugira ngo yenda rube rwasakarwa ni ibintu genda twagiye dukorera ubuvugizi ariko na n'ubu bikaba bitarakemuka ejo twazasanga mu buryo bwo gusigasira amateka yacu gasanga amasirika yarangiritse kuko murabona ibihe by'imvura turimo ibiza imvura ni nyinshi hatabayeho gusakarwa twazasanga imibiri y'abacu yarangiritse kandi ni ikintu kimaze igihe amakara amaze kwangirika ikindi muri rusange nagira ngo mbwire abacitse ku icumu mukomere twibuke twiyubaka murakoze cyane urakoze cyane Eugene akaba ari umunyamuryango w'urumuri rwanze kuzima ni umwe mu banyamuryango nyine birumvikana bagize iyi groupe na barokotse Jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda muri 1994 biruhashya reka dusubire kwa Jean Pierre dusoza noneho ku cyo yaragiye kunganiraho Vice President Bibian murakoze icyo namwunganiraho yakomojeho kandi kiza ni mu bijyanye no kwiyubaka mu kwiyubaka koko twakoze ibintu byinshi cyane tumaze gukora byinshi cyane igitabo cy'amateka cyo twagikomojeho turimo dukora amaze kuboneka abantu bageze ku 15 amaze gushyiramo amateka yabo turacyakomeza buri munsi tugira umuntu kugeza iminsi ijana irangiye kizaba igitabo kinini ni mpamvu numva tuzageza ubwo twitabaza n'abantu b'inararibonye bakadufasha kukinonosora neza kikaba igitabo cy'amateka kuko nk'uko tubyifuza ya ariko twebwe ibijyanye n'ubushobozi bwacu nk'uko twabyemeje turimo turabikora kandi tubigeze kure
kubijyanye no kwiyubaka nkuko nangiye ku rivuze nyango mbyunganireho twakoze ayo matsinda koko buri wese akazigama bihanye n'ubushobozi bwe kuko twaricaye tubaga tutse mu rwego kwiyubaka nk'ubu tubonye umushinga tugiye gukora kwe umusingo w'amafaranga buri wese hano tumwatsa ibihumbi ijana ibihumbi magana abiri iki twayabona tugasanga ntayo tutireka twihe intego ubu tumaze imyaka ndumva igera kuri itatu twariha intego yo kuzigama hari abazigama igihumbi hari abazigama bibiri bibiri mu itsinda rya mbere no kuva utanze umugabane muto atanga ibihumbi bibiri utanze imigabane itanu ariyo myinshi ni ibihumbi icumi atanga ubwo hakaba irindi tsinda naryo utanze umugabane muto atanga ibihumbi cumi na bitanu ku kwezi ubwo nayo ya bitanu utanze imyinshi iba irindwi na bitanu iyo myaka itatu tumaze twizigama dufite intego yo kwiteza imbere ubu tuvugana kano kanya bwa bushobozi buke twagiye duhuza cya gihumbi twagiye duhuza buri kwezi ubu tumaze kugera miliyoni zirenga makumyabiri dufite miliyoni zirenga makumyabiri ariko iyo tudafata izo ngamba nk'ubu unatwatse miliyoni imwe tutarazigamye kuko ntabwo yanaboneka ariko umuntu yagiye yigomwa buri kwezi kuko afite ibyo agamije barazigama miliyoni zirenga makumyabiri zirahari ni amafaranga atari make ni amafaranga ahagurutsa umushinga ubu urwego tugezeho kano kanya ni urwo kongera kwicara n'inshuti zacu n'abantu b'inararibonye tukicara tukareba uburyo twakoresha amafaranga ufite miliyoni makumyabiri banki uyabitsamo nayo na kredi yayiguha nubwo bari umushinga wa miliyoni zigera muri miliyoni mirongo itanu mirongo ijana baziduha kandi numva twakwishyura niba buri kwezi tubasha kuyatanga mu buryo buriregiriye numva icyizere gihari cy'uko twakwishyura kandi twakoze umushinga duteza imbere mu bindi bikorwa tujya dukora n'ibya sosiyare hari abavandimwe bajya bagira ibibazo bacitse ku icumu tukayinterivena mu kubafasha kubasanira amazu mu bushobozi bwacu buke ntitumaze kubikorera abantu benshi cyane tubikorera abantu bageze nko kuri ni babiri tumaze gufasha gusana ntabwo ari benshi mu bushobozi bwacu bukeye ariko ni intambwe nziza kandi bizakomeza no muri iki cyorezo turimo cya covid cyaguma mu rugo tuba tubazanye nta muvandimwe waba ufite impungenge ko ejo ashobora kuba yaburara yagira ikibazo cyo kubona amafunguro kubera kutava mu rugo kandi yabonetse turamufasha ubwo rero ndasoza nshimira ubufatanye buri hagati yacu muri umuri nifuza ko bwazakomeza kandi by'umwihariko ndasaba yuko byarenga n'urumuri bikaza no mu bari n'abandi bose batuye Ruhashya Rwaniro na Rusatira na kera barangwaga n'ubufatanye n'ayo mazina Rwaniro Ruhashya Rusatira ntabwo byapfuye kwizana gusa byavuye ku bufatanye ku butwari bwabo ku bw'umwami Rwabugiri ubwo hari hateye igitero muri kariya gace ati ndabizeye mu bufatanye bwanyu ntimuri bigware abo bantu mubasatire abo bagizi ba nabi ntabwo bava mu nzara mubasatire mubarwanye kandi mubahashye ndabizeye n'ayo mazina yaturutse nayo ni amazina y'amateka nkaba ngira ngo rero banyarusatira banyaruhashya banyarwaniro ntituzatatire ayo mazina twiswe kubera amateka kubera ubutwari bwacu twongere dushyire hamwe twubake igihugu tube intwari ibyabaye byarabaye asigaye dushyire imbere kubaka igihugu ubwo kandi ngana ku musozo ibyo ntago nasoza ntashimiye leta y'ubumwe ibyo byose igikorwa twakoze nuko dufite amahoro twabona uko twarokotse ibyo byose aho ndashimira ingabo zari za RPF zari zirangajwe imbere na nyakubahwa Petero na nyakubahwa perezida Paul Kagame wari uzirangaje imbere ndamushimira cyane n'uburyo yakomeje kubaka igihugu natwe bigatuma tugira amahirwe yo kubasha kwiyubaka nitutabasha kwiyubaka bizaba ari ku makosa yacu rwose ntacyo batakoze imana ibahe umugisha
Murakoze. Murakoze cyane Jean Pierre ni perezida wa groupe cyangwa se ritsinda ry'urumuri rwanze kuzima ni groupe y'abashoboye kurokoka Jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda muri 1994 iruhashya ya Butare hari ku matariki nkaya hari kuri itariki ntabwo byari byoroshye ndetse no ku itariki y'ejo kwibuka rero gice kimwe cy'abirano muri studio za BTN TV akaba twifatanije n'abarokotse Jenoside bose biruhashya ndetse n'imiryango yabuze ababo bari iruhashya reka kandi ubwo nabari hirya no hino mu gihugu mwese mureke dukomeze kwibuka twiyubaka twibuka kuri inshuro 2026 Jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda mu mwaka w'1994 ano matariki igice cy'amajyepfo ni kigiye bicwaga ntabwo byari byoroshye mu bice bitandukanye za Runyinya iyo ngiyo ku minsi nk'ibiri ishize nibwo naho bibukaga inyumba na Nyakibanda mu cyari komine Gishamvu aho naho abatutsi bicwaga muri ano matariki no matariki 20 ntiyari yororeye kiriya gice cy'amajyepfo mwese rero reka dukomeze tubafate mu mugongo twihangane dukomeze twibuke twiyubaka mwarakoze cyane ku butwari namwe mufite nk'urumuri rwanze kuzima urumva kwishyira hamwe mukagira uburyo mukusanya kugira ngo mushobore kugira ejo heza hazaza ndetse no kuba ashobora kugira ibibazo cyangwa se n'ibyiza akabona umubyeyi yari yaramubuze mwamubereye umubyeyi ndatekereza ko n'abandi bataragira kuri iyo ntego abadukurikiye rwakomye kuba urugero rwiza n'uru rwatuma turushaho kwiyubaka kandi duharanira ejo heza hazaza dufatanije reka rero mbashimire Jean Pierre ndagushimiye cyane reka byane nawe tubushimire nk'umuyobozi wungirije w'iyi groupe ndetse na Eugene nk'umunyamuryango shimiye n'abandi mwese mwari mudukurikiye muri mu bice bitandukanye by'igihugu dukomeze twibuke twiyubaka dukomeze twubahirize amabwiriza ya leta ashyirwa n'inzego z'igihugu zacu birumvikana mu kwirinda icyorezo cya coronavirus COVID-19 iterwa n'agakoko ka coronavirus yari nayo itumye kwibuka bibera mu ngo zacu bibera mu ngo tudasohotse ubwo rero reka nshimire kandi Trezor ndetse na Jeff Niyonzima bamfashije kubanga bw'ibyuma kugira ngo aya majwi n'amashusho bibagireho bimeze neza nge ndi Selesa na Yirusha Maboko mbifurije gukomeza kunogerwa na gahunda BTN TV yabateguriye mugira umunsi mwiza igisibo cyiza ku bayisilamu cya mwezi Ramadan.